One TV. Turabakiriye inshuti bavandimwe dusanzwe duhura hano kuri Ox One TV. Uyu ni wa mwanya w'ibiganiro byacu nkuko mubizi bisanzwe tugenda tuganira n'abantu batandukanye. Turabakiriye aho muherereye, ari abari muri Canada, ari abari muri Amerika, ari abari muri Afrika ndetse na hano muri Australia. Ahantu hose turabakiriye uyu ni wa mwanya w'ibiganiro byiza dukunda guhura tukaganira tugira ngo twungurane ibitekerezo. Uyu munsi rero turi kumwe n'umutumirwa ngira ngo yabibwira tugatanga ikiganiro cyacu. Murakoze cyane. Tekereza ko benshi baranzi ariko n'abatanzi nitwa Taganda Fidel. Sangera mu itoro rya Jesus Life Center muri Queensland Brisbane. Ntekereza kuko abantu benshi bashobora kuba batakuzi kubera kuko ibyo ari byo byose ni nkaho utarazenguruka ano ma state yacu dutuye. Wenda ntekereza kuko waba uri mushya hano mbere yuko muza inaha mwabaga hehe? Twabaye henshi usanzwe turi abakongomani twavuke muri Congo twaba igihe kinini imyaka mike yatuba mu Burundi twavayo tuzi no muri Australia twari tuva mu Burundi. Mwaje muvuye mu Burundi mu buzima busanzwe mukora ibiki? Twebwe turi abakozi b'Imana turi abapasitori. Kuriya se muri abakozi cyangwa muri abana? Singira ngo twese turi abana b'Imana. Turi abana b'Imana ariko turi abakozi bakora mu nzu y'Imana. Ngira ngo umukozi aba ategereje ibihembo ariko mu nzu y'Imana ho turi abana kubera kuko twese ni data wa twese. Ntekereza kuko mu nzu y'Imana nta bakozi. Iyo habonetsemo ikintu cyitwa umukozi umuntu aba ategereje imishahara kandi mu bintu by'Imana ntekereza kuko nta mu buryo bufatika aba ategerejemo. Natwe tuzohembwa dufite iryo sezerano ko tuzahembwa abakoze neza bose kandi bakorana umwete ngo zaduhembe. Icyo cyo ndacyumva ariko ndashaka ko twumva kimwe ko turi abana b'Imana tutarimo abakozi hagati muri twe. Ibyo nabyemeye ko turi abana b'Imana ariko umwana ntibizabimubuza gukora mu rugo kwa se. Turi abana b'Imana ariko dukora tudategereje ibihembo. Ibihembo turabifite twarabibonye cyangwa turabitegereje? Tubirimwo turahembwa ku munsi n'uwo mu ijuru tuzohembwa ubugingo buhoraho. None se hari icyo wigeze ukora iwanyu mu rugo wenda ngo muzehe wawe akugenere ibihembo cyangwa mu rugo ibyo ukora byose nyine ubikora kubera ko uri iwanyu ugomba kubikora? Arampemba. Muzehe ukubyara yigeze guhemba? Yego. Je yankoreraga byiza byose nuko nabisaga kuko yampemba. Yabaga ari kuguhemba. Nuko na data Imana yego ukirampemba. Iyo mzibutse neza Petero yigeze kumubaza ahindukira na Yesu aramubaza ngo se Yesu twebwe twasize byose tugasiga imiryango tugasiga abana ariko twari tuyitunze yego twagukurikira bizagenda gute? Kandi yaratekereje iby'ubu buzima kimwe n'abantu bo basigaye bagira ubwoba bw'ubuzima. Yesu ngo amwitegereza aramubwira ngo amumara ubwoba aramubwira ngo hano tukiri hano muri buno buzima hano tuzaguhemba ijana ku ijana. None ubona abantu badakwiriye kugira ubwoba bw'ubuzima ntubona ko hano hanze ubuzima bushobora kuba butoroshye muri rusange? Ubona abantu ubwoba bafite badafite rezo kugira ubwoba? Nibwo ni kimwe n'uko kwa Petero ariko Yesu yatumaze ubwoba yaratubwiye ataha ku isi izaduhemba ijana ku ijana muri twagera mu ijuru iduheze ngo ubugingo buhoraho. Nubwo abantu bafite ubwoba ariko njyewe ndashobora kubahumuriza ngo nibareke ubwoba bw'ubuzima. Yaranavuze ngo ntimukiganyire ngo se muzarya iki muzanywa iki gusa ibyutse mu gitondo ukavuga ngo duhe ibyo kurya byacu uyu munsi data aratugaburira. Sinzi ukuntu ashobora gutunga inyoni zo mu kirere ariko umuntu yiremeye akabura ubujya imutunga. Abantu rero bahumurika nubwo abantu bafite ubwoba bw'ubuzima ntibigaragara ariko Imana irahari kandi ni data kuruta aba bacu nyine nk'abo warumbajije yego bazaga baduhemba hari aho baduhembaga bakagira ibyo bananirwa ndetse nabo bakabisaba Imana
ngo rero kuko ngo dukorera imana imana ishoboye byose watubwiye ko kuri umupasiteri ariko se wabumaze igihe kingana gute muri uwo murimo wo kwiyegurira imana sinza parura uvuga ngo ngize imyaka myinshi umurimo w'imana ngaho ngitangira ariko ntiwibuka igihe wabaratangira akazi ku pasiteri kwitwa pasiteri naho kwitwa pasiteri kwitwa pasiteri ho igihe bagusengera bwa mbere basengeye muri 2009 2009 mu itoro rya Gereza d'Examen none se pasiteri ko bigaragara kuko udakuze cyane ibintu by'iyobokamana ko wabyinjiyemo uri muto cyane byaje gute wabitangiye ryari umuco w'Imana barakumurikiye ryari navuke mu nzu y'abakristo data na mama bari abakristo ndarerwa maze kurerwa nza gusoma ijambo Sulemani yanditse mu gice cya 12 icyo cyanteye umwete mwinshi cyane numva ko ngomba kubikora aho Sulemani yanditse mu gitabo cy'umubwiriza arabanguza wiruka umuremyi wawe iminsi y'ubusore bwawe numva iryo jambo ndavuga ati ngomba guhaguruka akiri mutoya ataraho nzogera ntakibasha guhaguruka ntakibasha gukora imirimo y'imana bituma rero nsubiza mu imbaraga kugira ngo ntahaguruke nkiri mutoya mbashe gukora imana ngifite imbaraga numva ari byiza ariko se wumva washishikariza abandi bakiri batoya kujya muri iyo domaine y'ubushumba cyangwa wenda washishikariza kureba ibindi bakora njye numva kuko muri sosiyete yacu wenda twaba dufitemo abashumba benshi ibyo ari byo byose wabashishikariza wenda gukora ibindi sinumva sinzi icyo wabashishikariza abakiri batoya ku bijyanye n'icyo kintu cy'umuhamagaro nibyo abantu hino bashishikariza ni abatoya naho bamaze gukura nyine urumva bamaze gukura none se kuri icyo kintu cy'abapasiteri urabizi ko mu bapasiteri tugiramo ingeri zitandukanye hari abitwa ngo ni amarevera pasiteri abandi ngo ni ba bishop abandi ni ba apotre muri iyo myanya yose wowe ufite uwuhe jewe ndi umurevera pasiteri uteganya kuzaba bishop vuba se cyangwa wenda aho ngaho uri biraguhagije ndimo kumva ko biraguhagije birambagire cyane ko muri iyi minsi tubona abantu bakunda gukora cyane mu murimo barimo niyo mpamvu nari nkwaje wenda nabonaga wenda uteganya gukomeza kuzamuka urumva byinjiyemo ukiri muto ibyo ari byo byose biragaragara ko uzagera mu myaka 60 niba umaze kuba nka potre ubusanzwe bari mu kugenda ariko ntibagahe naho baja nanone bagasaba kagarwa kuri uyu mwanya w'ubwungeri kazusanga yitwa ko ari apostre cyangwa izindi nzego ushobora kuvuga ariko usanga twese turi hariya kuri urwego rumwe ndetse ukaza usanga nibo babitwa abashumba bitorera kuko umurevera aba ari umushumba tukiri kuri ibyo tugendeye hano dutuye uko hameze bigaragara kuko dushobora kuba dufite abashumba benshi bishoboka wenda navuga ngo intama zikaba ari nkeya wowe ubibona ute se byaba ari byiza cyangwa ni umubyutse muri hano abantu barabyutse cyane cyangwa wenda byaba ari ibindi bindi ubona bimeze bite wowe abashumba ntabwo ari benshi kandi ntama si nkeya ntabwo ari bake kuko urebye mu bantu dufite abagabo bakuze abagabo bose barengeje imyaka 45 nimba dufite ku bagabo ku rugero 50 30 muri bo ni abashumba sinzi wowe warebe ndagira mu bwoko bwacu yego utuye hano muri Queensland umupasiteri ntabwo ari ubwoko niyo mpamvu nshobora kuvuga kuko intama atari nkeya none mu matorero yacu ko nta bazungu babamo mbona dusengana twenyine nibwo ushingira ku cyo uvuga kuko umupasiteri atari ubwoko kandi abo bose nkubwiye mbikubwiye nshingiye kuko amatorero yacu ari bene wacu gusaba yarimo si na ngombwa ko yenda dushobora kumubwira ubutumwa yamara akazi wacu ariko dufite misiyo reka nakivugireho ari ikintu urwego twadushyira mu itorero ryitwa ngo nabavuga butumwa ariko umukristo wese afite misiyo yo kuvuga ubutumwa burya Yesu yavuze ngo nimugende hose ku isi sinzi abo yarabwiye ariko abo yarabwiye abizera ngo mugende muhindure abantu ni ukuvuga ngo kubahindura si ukuvuga ngo tubahindure ngo nibamara bazi wacu mu matorero yego twabahindura
ufite ubwo buryo n'uwo mwanya kaza tukabana utaba ufite agasengeraho yumva ashaka ariko cyane cyo ushaka kuvuga nuko intama ari nishi abakoze ahubwo abapastori nibakeya nabahari benshi kubgaye wumva twasengera nabandi se hano icampa abantu bose bakaba abapastori aba ya harwose nge mbona bamaze kuba benshi ku rwego nyine rufatika niba mwitorero rimwe usanga harimo abapasiteri batatu bane kugabana imirimo nabyo kabona bitoroshye washishikariza nabandi kujya muri uwo mwuga gute kandi icyo abantu batumva ni ukumenya icyo gukora ariko ibikorwa birahari kandi abapasiteri si benshi tumenye icyo gukora wabafashije wenda abadukurikiye n'abandi barahandi atandukanye kwababwira icyo gukora icyo ari cyo wenda nimba abantu batacyumva kimwe bakaba bamenya icyo gukora kugira ngo imirimo bayigabane neza icyo nshobora kuvuga ku ncamake kuko ni isomo rirerire kandi rinini bisaba ko abantu baba bafashe n'umwanya bakicara ariko niko nari mvuze ngo ni ukumenya icyo gukora nk'iryo jambo nari nkubwiye ryivuga butumwa kandi twese dutangira tuvuga kuko turavuga ubutumwa ariko ugasanga twagiye kubyiganira ahantu hamwe hatoye bigaragara nk'aho turi benshi kandi utari benshi ariko ndabona nk'ahangaha turi muri Brisbane hariho abantu benshi batazi umwami Yesu nk'ari umukiza bisaba ko abantu bafata uwo mwanya kwaza ugenda nk'uko twicaranye turi babiri si ngombwa ko dufata abantu benshi ariko tukaganira nawe nkakwereka inzira y'umusaraba ukayumva utayumva none ejo nkazogaruka ukayumva cyangwa ntuyumve nkaja ku wundi nawe nkamubwira nkabaka indakorera uwo murimo bitasaba ko nibura ngenda mu itorero runaka ngo nicare na undi mupasa neza yicare nibyo nari mvuze ngo umurimo urahari ikibazo ni uko tutazi icyo gukora none mu materero yacu kuko usanga turimo turabizera ariko navuga twese dukunda imana n'abantu bose wenda muyoboye bakishijwe hanyuma umwaka ukaza ugashira muyoboye ba bandi aribo mubwiriza nubwo ngo icyo gihe ntekereza ko atari no kubwiriza icyo gihe ni ugusangira ijambo na bene data bakishijwe umwaka ugashira aribo muganira nta mushya wiyongereye mu bwami ubwo icyo gihe mishoni muba mufite ibirimo irakorwa cyangwa wenda tuba twagiye kinyume na misiyo y'ibyo tugomba gukora ntekereza kuko impamvu z'ijambo ry'imana ari ukuzana ubundi iyo bavuga ngo umukozi mu rurimi rw'iswahili ni mutumishi yego mutumishi ni mutu atumikaye kuko umupasiteri cyangwa tuvuga ngo umukozi si izina ngo bangire umukozi nibanje kwicara kandi ndakora nimba nitwa iryo zina ngomba no kuja mu gikorwa nkagira gute ndakora nayo mpamvu nakubwiye ngo dufite ibihembo tuzohembwa ariko data azahemba bagize gute azohemba bakoze ntazohemba bafite amazina y'ipasiteri icyo ijambo ry'umukozi ryo ntabwo turi buryumve kimwe kuko azohemba bakoze ntazohemba abapasiteri azohemba abapasiteri bakoze ubwo ngo harimo n'abatarimo barakora mu kazi yego dushaka kuba tugasengera umunani cyangwa batanu ariko tukagenda gusa tukaba kuri ya mazina tukicara tutadukora abo ngabo ntituzi ntibaba bamenye icyo gukora ariko nimba hari umupasiteri uzi icyo gukora azonahembwa kandi si benshi ahubwo dukeneye kuba benshi kugira ngo tugume dukore umurimo w'imana turi muri pasika ndabona uyu munsi aribwo yatangiye watubwira iki kuri uyu munsi abantu benshi twizihiza gupfa kwa Yesu Kristo ni irihe jambo wadusangiza rimwe ritoya ryagira icyo ridufasha kuri uyu munsi tukarigenderaho muri iyi minsi ya pasaka pasaka ni nziza ubwabyo iyo tuvuze Yesu ni umucunguzi ni umukiza ndabona ntaguciye mu ijambo ndabona imvura iguye twakwimura ibyicaro wenda tugakomerezaho zuba byisi ngiye kuko mwaje hano muvuye i Burundi ubuzima bwari bumeze gute hari hapanze gute ntekereza ko ku Burundi ubuzima bwa kwa bugoye nibyo cyangwa wenda nk'uko perezida yabivuze ngo i Burundi ibintu zose birahari niko biri birahari ubuzima bwo hose ndabona hagoye ubuzima bw'ubu na hano haragoye nk'i Burundi se haragoye hano ni iki wabonye kigoye hano hano kigoye cyaho twebwe urabona aho twavuka iwacu muri Congo
nta mirimo minsi kwagiraga usanga twarabagaho ariko namwe nta mafaranga mwagiraga ara twarutse yaraduhagije yavuye he kandi mutaragiraga imirimo ntekereza uko abantu bahariye bari abatunzi abandi bahinga usanga abantu nyine bose bari abatunzi nta kindi kindi cyo hirya no hino twatekerezaga wakeneraga kurya wararyaga wakenera kwambara kwambara wakenera kubaka inzu yawe ko yo bimeze kose ubure asuka twavuga ko ari ubwubatsi inzu nyine ni nziza yiremiriye nta yindi twifuzaga nta kindi kintu wifuzaga nta yindi twari tuzi ariko ntekereza kuko hano ntabwo ari ukundi kugorana ahubwo bitewe naho twavuye wenda kubera ko tutari twaramenyereye gukora kwisanga rero mu mirimo ya hano ufite imyaka ufite bigasa n'ibikugoye ariko ntekeza ko nta kundi kugorwa bwo bivyo nibyo ko kurebye imyaka abantu baramaze muri Congo yo twatumaze i Burundi yari imyaka hafi 17 mwarimaze imyaka 17 mu Burundi tudakora mudakora mwirwa mu rugo mwirwa mu rugo sivye ngo gupanga gahunda y'icyumweru gukora imana dusoma ijambo ry'imana twigisha ijambo ry'imana dusenga nta kindi kintu kindi twakoraga mbese mirimo y'amaboko mbere yaho wari warigeze ugenda mu ndege ya wabonye gute mu ndege uko wayitekerezaga niko wayisanze indege yuko nayitekerezaga niko nayisanze ngo twarayibonaga twayibona no hafi kwayitekerezaga niko wayisanze ko nazaga nitekaga mu bitekerezo niko nayisanze hanyuma twari tuvuze ngo turi mu ariko mwari mwara twibagiwe abantu bari ino nubwo wari ubwiye kwatambuka timuza muhereza ifaranga ni ntekereza kuko njyewe ntabwo twari tuziranye ariko wenda ko mwari muziranye hari abo waba warabwiye se ukeneye ubufasha ukabona bagusubije nabi cyangwa ntibakwitayo nk'uko wari ubyifuza bo arege kenshi badasubiza none ugashaka nibura ko yona gusubiza ukabibura umaze kwagera se wasanze wabarenganya cyangwa nawe wenda hari abari mu kugwandikira nawe ukabihorera bo se ndabimenya ndatari umushitsi turatangira kwakira amatelefone amatelefone ni mu kuyakira kuko nkababwira ati mwitonde gatoya biraje bizwe neza none se ndatekereza ubu ntarabona akazi cyangwa waragatangiye unatangiye none bizagenda neza gute ko nubundi uri mu kazi impinduka za hano ndatekereza nimara gukora ngatangira guhembwa kuko nkunze kubona abantu barenganya abantu bari hanze iyo bageze hano rimwe na rimwe banyuzamo bakabasaba imbabazi akaba ati twajyaga tubarenganya tutazi uko hameze ariko twahigereye twabibonye wowe na byaba byarakubayeho umaze kugera hano wenda kuba wabararenganyije ukabona kuko nabo bishoboka gushika ngo akaba nta mafaranga bafite bo ari ibintu bimwe byo gukabya bishobora gutekereza nta wakwiza abantu bose ariko kandi dufite abantu b'abavandimwe ushobora kuzura umuvandimwe muravukana uzi ubuzima umuvandimwe wawe arimo ariko ubashe kugaceka nabyo turabigaya n'ubusanzwe aho twaje turi imuhira abantu bahoraga bafashanya bagasangira kabisi n'agahiye ariko iyo umuntu amaze kuza agasa n'uwirengagije umuvandimwe wose umuco mwiza ni umuco mubi tubinenge rwose ni umuco mubi kwirengagiza abavandimwe ufite icyo wakagombye kubafasha ariko ntugikore umuco mubi abantu babikosore n'abandi bose umuntu yakora bivana n'uko ashoboye ntawurenganya ngo uwo ari we wese ushobora kuvugisha rimwe na rimwe ariko hari igihe ubabwira ko wenda nta mafaranga ufite bakaba banakumva nabi bakavuga ngo hari amagambo agomba gukoresha bakavuga ngo indege yagutwaye ngo ngo ntiyigeze igira impanuka ngo nabizagaruka imutware ibo ntibaba bazi abantu bose mwagiye muvugana ayo magambo ubona akwiriye oya ntakwiriye nta mpamvu yo kuzimura umuntu akubwiye ko afite amafaranga nta mafaranga afite yo kuguheza uwo mutahura ariko kandi bo bazi ko iyo umuntu ari muri bino bihugu byari byose afite amafaranga turi mu minsi ya pasika ubona abantu bose bashishikaye bavuga ngo bategure ibiterane bya pasika ibiterane bya pasika wowe urupfu rwa Yesu urwumva gute se wumva kuko nyine bagomba kubyita hari uko ino minsi yageze cyangwa ntekereza kuko bibiliya ivuga kuko urupfu rwa kirisito turugendaga mu bibiliya yacu rero numva ko ibi biterane bahagurukiye cyane bizakomeza kubasigira iryo jambo rivuga kuko barugendana buri gihe ntekereza kuko pasika tuyigendana buri gihe ya uko niko kuri pasika turayigendana
buri gihe izindi nama ceremony izindi byose no kwizihiza kwizihiza pasaka kwizihiza noheri kwizihiza pentecoste kuko tuna bakristo kuba kubyizihiza ariko biba muri twe turabijana kumuka turawufite urupfu rwa Yesu turarugenda nako kumaze kubivuga noheri Yesu yaravutse ibisigaye no kubyizihiza gusa tugomba kubisha mu mitima yacu tukabigendana tukaza twumva kuko Yesu ari cyo yakoze kuri twebwe wagira icyo dusangiza gitoya kubijanye na Pasika ni muri urwo rwego nari mvuze ko tugomba kudutana kuko Yesu ari cyo yakoze yakoze umushinga uruta yabandi bose ashobora gutekereza muri Bibiliya harimo ingaro nyinshi harimo abami harimo abatambyi harimo abahanuzi harimo intumwa ariko abo bose Yesu yakoze ikintu gikomeye iyo usomye mu gitabo cy'Abefeso bice bibiri hari aho yabavuze ngo namwe yarabazuye umwebwe mwari mupfuye muzize ibyaha urumva rero ari muri byo nawe arinjye yaravuze ngo nari impumyi arampumura ngo nari intumbi ngo aransura ni ukuvuga ngo Yesu rero yakoze ikintu gikomeye cyane proje ikomeye cyane yo kutuzura twebwe bari bapfuye tuzize ibicumuro byacu kubera icyo kintu rero ntitugomba kuzibagirwa ni nk'ubu buzima busanzwe wo gusanga aho waguye ku musozi akakondora yamara kukondora akakubyusa yamara kukubyusa akakonsa ukabaho umva uwo muntu itari zose ntugomba kumubaga wamuha agaciro ariko na Yesu ari umwanditsi wabivuze neza yaravuze ngo yansanze aho bari bantaye ngo mama ngo yamaze kumbyara ni ijambo ry'Imana rivuga ko ngo asiga ngo mwivata ngatankuye hivata ngo asiga ntaye ndigeze ngashira ngo myenda y'abana utwaye uratuze utwaye n'imirembe ngo ngashire ku bibero utwenda dushaje bafatiramo abana ngo anonse mbese nkorerwa ibintu byose bigomba gukorerwa abana ngo asigwa ngasiga ntaye ariko aravuga ngo Yesu ngambonye nkagezeho ngo angirira imbabazi ngavuga ijambo aravuga ngo baho ni ukuvuga ngo rero Yesu nubwo buzima twari turimwo Yesu araza rero aratubwira ngo tubeho nimba mubona rero tugenda nimba mubona turiho nimba mubona duhumeka tutakiri intumbi nimba mubona tutagifuye turiho turi bazima nuko Yesu arishoyakoze yarapfuye aritanga kugira ngo tugire gute tubeho icyo ni ijambo ryiza cyane amateka meza rero tutagomba kwibagirwa bikaba hagati imitima yacu kandi ibintu gusa byo gupfa kuvuga ngo tubirindiza ngo tuze kubyibuka kuri Pasaka nibyo tugomba kubitekereza mu gitondo na nijoro utekereza icyo Yesu yakoze hari abantu benshi bagende batibagirwa abantu babakoreye ibyiza akamavuga ati iki kintu sinzacibagirwa umuntu wangire gutya abantu benshi barabyanditse ndetse abantu bagafata n'amajenda bakandika ndetse abantu bakabaho barenga n'imbi bakandika n'ababagiriye nabi ariko nta bintu bya Yesu byinshi batekereza baba ngo Yesu je warupfuye je wari intumbi z'ibicumuro byacu Yesu akambesha nk'abandi kandi muzima bese ntibabitekereza ariko tuzabaye byiza ngo dushake ikaramu y'icuma itazima turandikishe ku mitima yacu icyo Yesu yakoze turi kuri Ox One TV mbibutsa kuko ibiganiro ari bya bindi tugenda tuganira n'abatumirwa batandukanye uyu munsi twari kumwe na pasiteri hano wumva hari icyo wamubaza kigendanye n'ijambo ry'Imana kubera kuko ari rwo ruhande arimo ari nabyo twaganira uyu munsi wakimubaza muri comment munsi ubutaha tukazagira ngo wazagaruka ugasobanura ibijyanye n'iyobokamana kuko nibyo mushejwe hagize umuntu ugize ibibazo bijyanye n'ibyo mwagaruka mukabasobanurira nibyo tuzagaruka muri iyi minsi abantu ntabwo babyumvaho kimwe bamwe bavuga kuko basigaye bavuga ngo hariho inyigisho z'ubuntu harimo abantu bahagaze muri urwo ruhande bashobora kuba bafite ukundi kuntu bumva Pasika n'abandi nabo ngo bari inyuma y'umusozi wa Sinai niho Mose amategeko yaherewe bamwe ngo bari kuri Sinai abandi bakaba kuri Siyoni ubwo rero sinzi ukuntu izo mpande zombi mugomba kuzazuza kugira ngo abantu bazumva bamwe abari kuri Sinai bari inyuma y'amategeko Siyoni ga umusozi abantu bumva kuko bari inyuma y'ubuntu bw'Imana abantu barimo gupfa ubusa kandi abantu ntibagapfuye Imana iragutse nini
gusa icyo tuzogaruka tubiganireho ariko icyo mbabwira dufite ijambo rikuru rikomeye nuko Yesu yanesheje urupfu akaba yarazuse yicaye iburyo bwa data atunihira imineho itavugwa kandi dufite isezerano kuko tuzomusanga tukabana mu ijuru abandi bose bafanga ibyuntu abafaye iby'amategeko ariko se pastor ko ntihariye mbona abantu babwiriza wenda akabwira abantu ko bababariwe ubuntu bw'Imana bwabagezeho ariko twasohoka mu materano nkumva abantu barabazanyije tese aba ni babanyabuntu kandi babwira abantu ngo nibakore icyaha ko ntaho ndumva umuntu ahaguruka kubwiriza umunyabuntu ngo abwira abantu ngo nibakore icyaha nibyo narivuze ngo abantu barimo gufubusa nimba tuvuga ngo twarababariwe uko icyo turacyamezanya aho twese kuko twababariwe niko tuvuze ngo Yesu yaratuzuye kandi atuzura muki twego abari bapfuye tuzize ibicumuro byacu Yesu atubeshaho Pawulo yaravuze ngo ese mwebwe mwari mupfuye muzize ibicumuro uzanye mwakomeza kongera kandi kuma kubirambiraho nimba twarapfuye tugapfa kubicumura ubu twarapfuye turi intumbi kubicumura ko turiho bazima mu buryo bwo kudakora icyaha rero aba nta munyabundu sindamwumva ushobora kubwira abantu bongere bagire gute nawe nta urumva ubwo wabwiye abantu ngo bakore ibyaha ngo bakore ibyaha nta muntu ubwiriza rwose ahaguruke ngo abwire abantu gutya ahubwo tugira ngo imyumvire y'abantu igende ihinduka hari igihe umuntu ahaguruka abwiriza akavuga ngo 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 mwumvise ukuntu yabwirije ngo uriya muntu ashobora kuba ngo ari umunyabuntu ngo barya ngo azabwira abantu ngo nibakore iki kandi muzi ukuri nje ntaho ndagera mu ikanisa ngo umuntu ahaguruke ashishikariza abantu gukora icyaha ndatekereza ko abantu impamvu babivuga gutyo hari ubutumwa abantu bavuga busa naho gutera ubwoba ngo ushaka nko gukanga abantu kandi Yesu batarabakanze ese nyine bwa butumwa abantu yabona ko uwa uvuga utawukankama uraka akagira nka akiyumvira ko wabushigikiye niko gukeka abantu kera ugasa nkaho wabyoroheje wowe kera twazaga tubona abantu bakuze babakecu cyangwa basaza ubona gusa ukuntu ashaje ukuntu agonyeraye mu maso kera akaba arakeye ukamuva ngo uramukecire ngo ngo numuruzi kubera gusa akaba aketse ko yavuze imyaka iyo nawe utangiye kubwiriza ukavuga nta kindi kindi gikomeye ku buntu bwa Yesu nta mafaranga twatanze nta kindi twaba twarakoze ariko Yesu araza dusanga arabidukorera yego si twamumenye niwe watumenye araza aratuzura hanyuma ari abakristo bamusanga ubwo buntu bwatugezeho buratubatura batugirira neza ariko bamwe bakashaka nko kwerekana kuko hari nk'ico bakoze kugira ngo mu mwanya barimo hari nk'imbaraga zabo bashoboye cyane abo bantu babwira abantu baza bamera nk'agakiza kavuye nko mu nzi wabo bakazama agagara nk'aho iwabo bakageze mu ruharuka azambwira ngo ni ibintu uzi wabo ntukwibesha nukwibesha nibyo narivuze ati impamvu baba bakeka umuntu nuko aba havuga ubutumwa amara kuvuga neza bagahita bagushira mu rwego rwego bakavuga ngo nguri umunyabuntu kandi nyine twese tugomba kuba abanyabuntu uwabuvuze neza bazavuga twese tugomba kuba abanyabuntu icyo kintu ntabwo wacumvaho kimwe n'abantu tugomba kuba abanyabuntu rwose tukirinda ikintu cyitwa icyaha kuko turi intumbi ku byaha none se wumva intumbi ntizikora no guseka ntiziseka no guhumeka ntizihumeka none se intumbi yobyuka ikanakwiba intumbi yobyuka ikaja gukora ikindi cyari cyo cyose sinumva ukuntu abantu bajya basigara aho ngaho kabisa kandi ntibibaho ijambo ry'imana ngira ngo riravuga ngo ubuzima bwacu bwahishanywe na kristo mu mana rero umuntu urimo aho ngaho uri kumwe na kristo mu mana sinumva ukuntu bongera kumuhuza kandi n'icyaha icyaho kandi ntekereza ko ari we munyabuntu umuntu wagira ubuntu bw'imana agahishanywa na kristo mu mana tugihuye n'ibyaha oya abantu bagomba kucumvaho kimwe icyo ngicyo rwose n'ababikora ntibagende babireke bashigikire yesu yaduhaye ubuntu niko twavuze ngo ni umukiza yadukijije ibyaha nta kindi kintu yakoze aduhindura n'abazima nawe ubu turiho ni ukuvuga ngo abantu bagende borohe bumve ubwo buntu bw'imana kandi turabaragwa turabaragwa na kristo abazabikora ni abantu bemeye ubwo buntu bakabugenderamo rwose icyo ngicyo cyo ndumva gisobanutse hanyuma uwaba atabyumva kimwe nuko mu bisobanuye wenda yabyandika muri komenti agafata tukazaguhamagara kandi ukongera ukatanga izi ariko nimba ariho umunyabuntu ushigikira kubwira abantu ngo bakore ibyaha ntekereza ko abo ntabo nawe wavuze ko ntabo urabona ntabo ndumva kuko mwumvise abo ntabo kandi undi wese uzamwumva
azamuhagurukire ese uwo muntu we ayo maboko afite byo bitekerezo byo gukora ibyaha babikuye izo mbaraga abazikuye kandi Yesu yaragize gute yaraje akaduheza ubuntu icyo kirumvikanye ngira ngo dusoze umwanya mutoya ijambo rimwe waba utekerezaho cyangwa abiri uwoza kubwira abantu kugira ngo ribasindagize muri ino minsi hanyuma mbibutsa ko turi kuri Ox One TV mukomeze kudukurikira ibiganiro bitandukanye yemwe mutwandikiye muri comment aho muzi twashobora gutumira bakaba babagezaho ibiganiro bitandukanye kandi bikabashimisha mukomeze rwose mutwandikire inama zanyu turazishima mbibutsa kuko ibyo mugenda mutubwira tugomba gukoraho twarabibonye kandi tuzabikora kandi bizagenda neza rwose inama zanyu turazishima kubera kuko turiho kubera kuko muhari kugira ngo dukomeze gusangira ibiganiro ijambo rimwe dusoza cyo nosozorezaho no kubwira abatwumva kuko Yesu abakunda kandi aragukunda uhere mu muryango uvukamwo ku izina ryawe ukungana ukumeze ukusa ukuteye Yesu aragukunda niyo mpamvu umwanditsi yanditse aravuga ngo yaritanze mu by'ukuri cyatumye yitanga nuko yaragukunda atanga ubugingo bwiwe ku bwawe aragukunda rero ukomeze kose tukazugira isoni tukazugira ubwoba tukaza wumva kuko ari cyugabanutseho uzawumva kuko Yesu agukunda kandi akwitayeho kandi yitwararise ibyawe rero utinyuke ugira ubwoba wisanzure kuri imirimo y'Imana wisanzuye murakoze cyane bene data murakoze yari intumwa ya Rwanda umuhungu wanyu Olivier asigaye naho butaha murakoze murakarama turi kumwe.